3 est. Mire cyane hirwa tuzayisenga Ferbie. Mu gihe hamaze iminsi hakorwa inama mu madiyoseze atandukanye areba uko umutungo wa diyoseze wakoreshejwe, nyiricyubahiro Celestine Musenyeri wa Gikongoro nawe aravuga uburyo umutungo wakoreshejwe muri diyoseze ya Gikongoro ayoboye. Avuga ko ibyagenze neza babishima, ariko kandi bitaragenze neza hagiye gushyirwaho ingamba. Inama zimaze iminsi zibera mu madiyoseze atandukanye. No kuri Diyoseze ya Gikongoro twagize inama y'iminsi ibiri yavuze mu kureba ku mwaka ukeneye w'ubushyo wagenze, umwaka ushize ko wagenze, tukareba ibyiza byabayemo, tukareba intege za twagize, tukareba naho twakosora, tukareba naho twashyira ingufu, ndetse tugateganya n'umwaka utaha ko bizagenda. Umwaka ushize rero mu kino bushyo ryacu muri Diyoseze ya Gikongoro twadufite ikintu bushyo cyo gusura ingo mu miryango remezo. Abapadiri bagasura ingo, bakavugana nabo, bahaganira, kabwira ibyiza biri mu rugo, kabwira ingorane ziri mu rugo, kabwira ibi mu rugo, maze bakabagira inama. Padiri yajyanaga n'ikayi akandikamo ibyagira akamaro kugira ngo bakore gahunda z'umwa gutaha bagende ku bintu bifatika. Twanze mbese ikintu wabushyo ryo mu biro, dushaka ikintu wabushyo ryo kuri tere, gusanga kwegera abakirisitu aho bari kugira ngo tuganire nabo. Ubu rero icyo twagaragaje muri Diyoseze yose ni uko intege zari zirimo. Paruwasi menshi ntabwo akoze icyo gikorwa. Paruwasi nk'abiri yakoze ibikorwa 100%. Paruwasi nk'atatu yakoze ibikorwa buhoro buhoro, nta mbaraga zirimo, bagasura imiryango remezo gusa badasuye ingo. Kandi twari twavuze ko bagomba gusura buri rugo, hanyuma bakareba ibibazo bihari, bakareba ibisubizo bihari, tukabigenderaho. Abasuye rero izo ngo babonye byiza cyane twagendeho twese tubigira ibyacu. Batubwiye yuko basanze abakirisitu bacu bakennye, bati rwose abakirisitu baburara batarya, aho tuba kituro aho tugomba kubafasha, kuko baragiye bakora umushinga banabihaye Imana, buri wihaye Imana babaha amafaranga yo kubakira gusanira imiryango basanze, kuko hari imiryango ikennye itarya itangwa idafite naho barara. Ikindi babonye nuko bakeneye kuko abapadiri babegera, baragiye gusanga abakirisitu barwaye ntibajye kwivuza, bagasanga abakirisitu batazi aho tugeze, biguma mu ngo zabo ntibegere Karitasi, ntibegere umuryango wa Justice pe utabera n'amahoro, ntibegere indi miryango ibafashe kuvugurura ubukirisitu bwabo. Ugasanga rwose bigunze, barihebye, baripfumbase. Ikindi twabonye ni uko bashimye ko abapadiri basura, barishimaga rwose n'abandi madini bakubatse, ariko muzazi wacu ntimuzadusimbuke, bakajyayo muri ayo madini bakabasura, bakaganira nabo, bakungura inama, ndetse havuye muri agarukira abana benshi. Nyiricyubahiro Celestine Hakizimana umushumba wa Diyoseze ya Gikongoro akomeza avuga ko ibitaragenze neza umwaka ushize bizaherwaho mu mwaka mushya batangiye, kandi ko biteguye ko bizatanga umusaruro, cyane ko harimo kwegera abakristo wabo mu ngo no kwegera mu miryango remezo. Muri Diyoseze ya Gikongoro uyu mwaka twawise umwaka w'umuryango remezo, kuko twabonye ko imiryango remezo yacu ni minini. Imiryango remezo yacu ntago ikora, ntago bafite abayobozi bose usanga ari imiryango remezo. Rero bakeneye imiryango remezo kujya kwaka icyemezo cyo kujya kubatirisha, kujya kubyara, turavuga turi uruhare kugira ngo tugire paruwasi nzima, tugire abakristu bazima batapfuye, batahoze, badakonje, ahubwo bashyushye. Tugomba gushyira imbaraga imiryango remezo, kuko nyuma y'urugo ni kiliziya y'ibanze. Umuryango remezo twemeje gutangiza ikintu wabushyo ry'umuryango remezo, twamugaye umupadiri w'Ikibungo wize imiryango remezo muri Kenya,
aratubwira umuryango rimeze cyari cyo karingo 8:12 zegeranye ko umuryango rimeze wakora utabaho n'itsinda ry'abakozi ku buryo rwose twahavuye ducenge urigisho duhaye tuvuga yuko buri muri paruwasi tugiye kushyiraho cyo kintu cy'umuryango rimeze hanyuma tuvuga yuko tuzawutangiza mwaka cyo na bushya urwo rw'irwa Diosezi tuzabikora muri ukwezi yaso mu kwezi gukurikiraho hamwe buri cyumweru buri kwezi twashyize cyumweru cya gatatu ni cyumweru cy'umuryango rimeze hamwe agasohoka igisho ategura musengeri ivuga ku muryango rimeze muri Diosezi yose ku buryo noneho nyuma buri muryango rimeze kandi ucengera izo igisho wahawe mu muryango rimeze muri paruwasi ku buryo twifuza kuzagira umwaka w'ikintu wabushyo ushije ku muryango rimeze muryango rimeze yaravuguruwe ari bito yiriganiye kandi ikora kandi ntibagahure kugira ngo batange icyemezo cy'umuryango rimeze gusa ahubwo yo bahura bakora inama basenge barangiza batange icyemezo cy'umuryango rimeze bive mu nama